ninde wakureze nabi ewe chanda bwiye Benshi mvuze izina mani zabaye prosperi byabagora kuba izina mvuze ariko ndamutse mvuze izina tubyumva vuba cyane biragoye ko wakurikirana imbuga nkoranyambaga nka TikTok, Instagram, YouTube ndetse n'izindi zitandukanye ntiwava utabonye ibijo bijaje rwari umaze kwigarura imitima y'abanyarwanda ndetse no hanze y'igihugu gusa ngo si mu Rwanda honyine amaze kwigara imitima ugeze mu Uganda, Burundi, Kenya na Tanzania ndetse no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye uyu munyarwanda yabaye kimenya bose kuko buri muntu wese umubonye ahita amenya uwo ari we kuko izina yamaze kwandika ryatumye agera ahantu hakomeye cyane ujyana karame ndagiye n'impamo Bije bijagire gwara umukinyi wa filime ndetse na komedi umaze kwigara imitima y'abantu batandukanye umukinyi ufite impano zidasanzwe mu buryo akinamo character ze zitandukanye n'iz'abandi bakinyi usanzwe uzi Mabuta akunda gukunubihi kurwa ruri mugiye kurusosoramo mu ngofero rugara isuriganje miminkanyari mwikote n'ipantaro bidashaje ahubwo bishaje cyane inkono y'itabi uko niko ahora agaragara muri filimi zigiye zitandukanye ndetse na komedi biragoye kumubona ahindura imyambarire dore ko no mu biganiro agenda akora ahantu hatandukanye imyambaro ye n'igenda imuranga umva ntureba sidurira ni embuto nagira ngo numve ko bikora Nicyo gituma abantu bakomeza kuba bamukunda bibaza ese bijiyo bija ni muntu ki ese bijiyo bija kora iki ese bijiyo bija ni iki kimutunze ese filimi ni cyo kintu kimutunze ese atarajya muri filimi yakoraga iki ese atarajya muri filimi yateganyaga kuzakora iki ese bijiyo bija ni umugabo ese bijiyo bija ni umusore ni mukanya tugiye kubibagezaho ku buryo burambuye Ntasoni 81 Nanjye sindi wabona 81 Ariko none ndakubwiza ukuri gye navukiye ubu waruranyemera Ubusanzwe amazina yiswe n'ababyeyi n'Imana zabaye Prosper akaba yaravukiye mu karere ka Musanze murenge wa Muhoza akaba afite imyaka 27 y'amavuko amashuri abanza yigiye kuri JS Muhoza dore ko ari naho yasoreje Mani zabaye Prosper wamenyekanye ku izina nka Bijo Bijano umubyeyi w'umwana umwe n'umugore umwe akaba atuye mu karere ka Musanze ariko akenshi akaba akunze kuba ari mu mujyi wa Kigali aho bari gukina amafilimi ndetse n'amakomedi ndetse nayisumbuye niho yasoreje akaba arize imibare ibinyabuzima n'ubitabire isomo bakunze kwita MC urugendo rwo gukina filimi rwa rutangiraga yatangiriye kuri sheni bita Irebero TV ajyanyweho n'umusore witwa Nsabimana Eric bakunda kwita Nsabi nawe wamenyekanye cyane avuga ko mu mwaka wa 2020 mu kwezi kwa kanari bwo yatangiye uyu mwuga wo gukina filimi Bijo bije ufite impano zitandukanye ntibyaje kurangira aho kuko yaje kugenda akundwa n'abantu batandukanye nibwo yaje gukundwa n'umushoramani Kiramani aza gukina muri filimi ye ndetse yakinnye no muri filimi ya The Forest dukunze gusanga mu musore Soroba nawe wamenyekanye cyane naho ngaho uyu musore yakomeje gutenda atambye naho ngaho uyu musore yakomeje kugenda atangirira gukina izi filimi kugeza na n'izisaha aho wamusanga ku mashene agiye atandukanye mu gihugu cy'u Rwanda kugeza abandi barwayi babura gukuntu bihagararaho uzakomeza kwigwengeza ufite abarwaza kugeza ku rungu bijo bijana icyamamare ku rwego rw'impuzamahanga gusa uwavuga kuri umusore bwa kiravuga cyadere ko afite ibyiza bitangaje cyane komeza ukore subscribe ukore like share and comment uwavuga ku umusore bwa kiravuga cyadere ko afite ibyiza byinshi cyane bitangaje komeza ukore subscribe ku munota arayikoze like share and comment wibuke gukora ku nzogera kugira ngo notification zizaziza zose zagize wibuke gukora ku nzogera kugira ngo notification zose zijya zajya wibuke gukora ku nzogera kugira ngo notification zose zizajya zijyuza wibuke gukora ku nzogera kugira ngo wibuke gukora ku nzogera kugira ngo notification tuzadushyiraho zose zagize zibona ku gihe murakoze